Hello, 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 inshuti mudukurikira muri benshi, twongeye kubasuhuza aho muri hirya no hino ku isi. Tubashimira feedback zanyu muhora muduha muri comment n'uburyo tubasubiza, ni ingenzi cyane. Turacyatanga bwa bumenyi butagira umupaka. Tugeze kuri iki kibazo cy'157. Ni ryari ikinyabiziga cyemerewe kugenda kitaka kandi hatarimo na vitesse? Ni ryari ikinyabiziga cyemerewe kugenda kitaka kandi hatarimo na vitesse? A iravuga ngo kereka igihe gikurura ikindi. Ese ubwo cyakurura ikindi kitari kwaka? B, nta na rimwe uretse iyo gikuruwe n'ikindi. C, nta gisubizo kirimo. Igisubizo mwacyumvise ko ari B, nta na rimwe ikinyabiziga cyemerewe kugenda kitaka kandi hatarimo na vitesse, kereka igihe gikuruwe n'ikindi. Kimwe gikururwa nicyo kiba kitaka kitarimo na vitesse, kuko nyine nta moteri kiba kinafite. Bamwe batera indobo nyine, ntabwo murumva ko bitemewe gushungura ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo bagiye gufrena ntabwo bimacinga. Tujye ku kibazo cy'158 kigira kiti: itara ndanganyuma rigomba gushyirwa A, ni ahegera inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, ni ahegera inguni y'iburyo y'ikinyabiziga, ku kinyabiziga inyuma. Kuri iki kibazo cy'158 bavuga ngo itara ndanganyuma rigomba gushyirwa, ni ikinyabiziga cyagenewe itara rimwe ndanganyuma. Mu bisanzwe tuzi ko nk'amatara ndanganyuma akunda kuba ari nk'atatu, ari inyuma ku nguni ebyiri, iy'iburyo n'iy'ibumoso, no hejuru hagati mu murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri. So iyo ribaye rimwe rero, hano ubona icyo bavuze ngo itara ndanganyuma. Muri make ni nko kuvuga ngo igihe iki kinyabiziga bakigeneye gushyiraho itara rimwe ndanganyuma rizashyirwa hehe? Ngiki igisubizo ni A, ni ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Ni bigomba gushyirwa ku mpera y'ibumoso kugira ngo bizagaragaze iherezo ry'icyo ugiye kunyuraho ugiturutse inyuma. Kirumvikana? Ko twajya ku kindi kibazo cy'159 kigira kiti: ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa kigomba kugira gishyirwa. Ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa kigomba kugira gishyirwa hehe? A, ni inyuma ku ruhande rw'iburyo, B, imbere ku ruhande rw'ibumoso, C, inyuma ku ruhande rw'ibumoso, D, nta gisubizo. A, igisubizo ni A, ni inyuma ku ruhande rw'iburyo. Ni ibinyabiziga by'ingabo z'igihugu, ni biriya by'amakamyo, biba bibasha kuba byashyirwaho umuvuduko minimum na maximum. Noneho igihe ari kimwe, ari ikimenyetso kimwe cyagenewe gushyirwaho, gishyirwa inyuma ku ruhande rw'iburyo bw'icyo kinyabiziga. Ntabwo ari inyuma ku ruhande rw'ibumoso, cyangwa se nta nubwo ari ku ruhande rw'umuhanda, ni inyuma ku ruhande rw'iburyo. Twajya ku kindi kibazo cy'160 kigira kiti: imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga zifite amasonga yerekeye aho abayobozi baturuka bava ivuga ko. Imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga ifite amasonga yerekeye aho abayobozi baba baturuka cyangwa se baba bava ivuga iki? Mpande eshatu nyampanga. A, bibujijwe kuhahagarara umwanya muto n'umunini. B, biremewe kuhahagarara umwanya muto iyo bishoboka bagira ngo batange inzira. Dore iyo mirongo ya mpande eshatu nyampanga, cyangwa se mu yindi nyito imirongo ya mpande eshatu ingana ngo nyampanga. Reka tugaragaze aha ngaha uru rugero. Ngiyi imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga. Nyampanga ni ukuba ingana nka ya mafundi nyine. Uza rero amafundi, ntushobora kureba ifundi y'inkumi ngo urebe n'inkecuru ubitandukanye, zose ni amafundi. Hari aho ugenda mu muhanda ugiye kwinjira mu muhanda, uturuka mu muhanda muto ujya kwinjira munini, ukahasanga icyapa cya mpande eshatu gicuritse kiba kivuga ngo tanga inzira. Ngiki urugero, nk'urugero rw'iki cyapa cya mpande eshatu kiba gicuritse, kiba gishinze ku nzira nyabagendwa, kiba kirimo ubusa mo imbere, kiba kivuga ngo tanga inzira. Noneho uko icyo cyapa kimeze ari mpande eshatu kiba gishinze ku nzira nyabagendwa, ushobora no gusanga bishushanyije hasi aho mu muhanda. Iyo hari icyapa n'iyo mirongo ikaba ishushanyije hasi mu muhanda ya mpande eshatu nyampanga, biba byuzuzanya, bibavuga ngo tanga inzira. Nibyo batubwira ngo imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga ifite amasonga yerekeye aho abayobozi baturuka bava, ngiyi. Imitwe y'iyo mirongo ya mpande eshatu irareba abaturuka epfo iyi ngiyi. Uzamutse gutya, ugiye kuzamuka ngo winjire mu muhanda gutya. Hano iyi mirongo ivuga ko ugomba kuhagarara umwanya muto kugira ngo utange inzira. Imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga turayibonye. Ya, ni hamwe bakunda gushinga icyapa cya mpande eshatu kiba gicuritse, kivuga ngo "Tanga inzira". Aho gishinze ni kimwe n'uko bahashushanya hasi mu muhanda. Iyo mirongo ya mpande eshatu nyine ya nyampanga cyangwa se ingana iba ikubwira ko ugomba kuhahagarara umwanya muto kugira ngo utange inzira, ivuga ngo "Utange inzira". Ni kuri cya kibazo twari tumaze kwerekana ya mirongo ya mpande eshatu nyampanga. Ikibazo cy'160 kivuga ngo imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga zifite amasonga yerekeye aho abayobozi baturuka bava, ivuga ko igisubizo ni B. Biremeye kuhahagarara umwanya muto iyo bishoboka kugira ngo batange inzira. Ni kimwe n'uko hari cya cyapa cya mpande eshatu kiba gicuritse kivuga ngo "Tanga inzira". Icyapa cya mpande eshatu cyonyine. Turebe nk'iki cyapa cya mpande eshatu cyonyine ngiki cy'uko icyo batubwiraga. Ngiki cyapa cya mpande eshatu gishingwa ku nzira nyabagendwa, aho umuhanda muto ujya kwisukira mu munini. Wowe uturuka mu mutoya ujya kwinjira mu munini, uba utegetse gutanga inzira, guhagarara akanya gato ugatanga inzira ku bari gutambuka muri wa muhanda munini, bakabanza bagatambuka, ukabona ukinjira muri wa muhanda munini. Rero uko iki cyapa kimeze, ari mpande eshatu nyine, kukibonamo imbere haba ari vide. Ni kimwe n'uko bafata imirongo ya mpande eshatu nka forme y'iki cyapa, iyi mitwe yacyo ariyo bita ngo amasonga, bakayishushanya hasi mu cyerekezo uturutsemo, ukaba wemerewe kuhahagarara umwanya muto utanga inzira. Clear? Good. Ndumva cyaba cyumvikanye ko igisubizo ari B. Twajya ku kindi kibazo kigira kiti cy'161: ku binyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ku binyabiziga bikururana, igice kuko aba ari birebire cyane, hari kuva ku ipine ry'imbere ujya ku kizuru, hari ku ipine ry'inyuma rya nyuma ujya ku buti cyangwa se ku kibuno cy'iyo kamyo. Muri make, ibyo bipimo bagiye kutubwira hano, ibyo barimo batubwira. Titre iravuga ngo ikibazo cy'161 ngo ku binyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga, igice kirenga ku mapine wenda, ntigishobora kurenga ibipimo ibi bikurikira: A, iby'inyuma nyine ku biziga by'inyuma ni metero 3 na santimetero 50, nikiba kirekire cyane. Muzare nka ya mafuso, amasikaniya, kuva ku ipine ry'inyuma ujya ku ibutu cyangwa se ku aho irangirira, nihaba harehare cyane ntihazarenza A, metero 2 na santimetero 50. Na B nayo ni ukuri, ivuga ngo ku bice by'imbere ni metero 2 na santimetero 70. Ubwo ni ukuva ku ipine ry'imbere ujya ku kizuru cy'imbere cy'ikamyo, izaba ndende cyane, izagira uwo mwanya muremure, ntizarenza metero 2 na santimetero 70. Bivuge ngo A na B nibyo bisubizo by'ukuri. Iki kintu niba cyumvikanye ni amahire, utacyumvise reka ntange urugero. Aya twagarutse turi kureba kuri bya binyabiziga bikururana, ngo ku gice kirenga ku biziga iby'imbere nibiba nihaba harehare ntihazarenga 2 na 70, inyuma nihaba harehare ntihazarenga 3 na 50. Turi kuvuga gutya rero, turebe aho iri pine riri rirangirira gutya, uza ku kizuru hano imbere, uza hano imbere, nihaba harehare ntihazarenza metero 2 na 70 ku binyabiziga birebire cyane. Noneho twajya inyuma, kuva ku ipine rya nyuma ry'inyuma ujya inyuma ku ibutu, aho ipine rya nyuma rirangirira ujya inyuma ku ibutu, aho ikinyabiziga kirangirira, nihaba harehare ntizarenza metero 3 na 50. So ngicyo icyo batubwira ngo ku binyabiziga bikururana, nk'icyaba gikururana, ku gice kirenga ku biziga. Ni igice kirenga ku biziga, kuva kuri iri pine ry'imbere ujya ku kizuru, niba harehare ntazarenza metero 2 na 70, kuva ku ipine ry'inyuma ujya ku ibutu, nihazaba harehare ntihazarenga metero 3 na 50. Ya, ndumva icyo kibazo cyaba cyumvikanye cy'161, kivuga ngo ku binyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. A nicyo na B nibyo. A iravuga ngo ku bice by'inyuma ntiharenga metero 3 na santimetero 50. B, iby'imbere ntihazaba harehare ngo harenge metero 2 na santimetero 70. A na B nibyo bisubizo by'ukuri. Rero turafata C kwa iyo bihuriyeho. Ufashe B waba wirengagije ko A atari yo, ufashe A waba wirengagije ko B atari yo. Urafata hariya bihurira. Ubihakanye ngo waba warigiye hahandi, nawe urabyumva. Twajya ku kindi kibazo cy'162 kigira kiti: utugarurarumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga tugomba gusa. Utugarurarumuri, hari ama episode twizeho utugarurarumuri tw'inyuma. Nk'uko inyuma haba amatara y'umutuku, n'utugarurarumuri tuzaba ari umutuku. Mu mbavu ntihaba amatara y'umuhondo, n'utugarurarumuri azaba ari umuhondo, cyangwa se haba amasa n'icunga rihishije. Utugarurarumuri tw'imbere aba ari umweru, kuko habamo n'amatara y'umweru. Rero ubwo ndumva cyaba cyumvikanyeho kuri ibyo bisubizo nka bitatu dusubijeho. A iravuga, ikibazo cy'162 kiravuga ngo utugarurarumuri turi ku ruhande rw'imbere, bakoresheje imbere hano gusa, rw'ikinyabiziga tugomba gusa. Turasubiza ko ari umweru. Uramutse tuvuze ngo ku ruhande rw'inyuma, wasubiza ko ari umutuku. Tuvuze mu mbavu y'ikinyabiziga, wavuga ko ari umuhondo cyangwa se bisa n'icunga rihishije. Twajya ku cya 163 kigira kiti: ibinyabiziga bifite moteri y'ingufu zitarenga santimetero kibe 125 bigomba gushyirwaho amatara magufi amurika muri. Ibinyabiziga bifite moteri y'ingufu zitarenga santimetero kibe 125, uboneho ka gahene gaherereye, ndavuga ka velomoteri. Amatara magufi yakamurika muri metero 15, amaremare akamurika muri 75. Noneho ifite moteri irengeje santimetero kibe 125, amagufi amurika muri 40, noneho amaremare akamurika muri metero 100. Icyo kibazo byaba cyumvikanye cy'163 mvuze ko mavuzeho ibintu byinshi bitandukanye. Gisubiremo: ibinyabiziga bifite moteri y'ingufu zitarenga santimetero kibe 125, harimo velomoteri n'utundi na twa tundi tw'udusikuta dufite moteri itarengeje santimetero kibe 125. Amatara magufi yabyo rero abamurika neza muri metero 15, mu gihe amaremare yabyo azaba amurika muri metero 75. Icyo ni ikindi kibazo wabazwa kandi ukaba uracyumviseho nanone. Noneho ku binyabiziga bifite moteri ingufu zirenga santimetero kibe 125, amatara magufi yabyo amurika muri metero 40, n'amaremare yabyo akamurika mu 100 icyo gihe. Ubwo twagiye ku kindi kibazo cy'164: utugarurarumuri turi ku ruhande rw'inyuma ku kinyabiziga tugomba kuba, twari twanakivuzeho haruguru, inyuma ni umutuku, imbere ni umweru, mu mbavu ni umuhondo. Ubwo twajya ku kindi kibazo cy'164. 64 ubwo ni bibiri, ubwo 165 muri make. Ibinyabiziga bifite moteri y'ingufu zitarenga santimetero kibe 125 bishyirwaho amatara maremare amurika mu ntera kangahe? Twari twakivuzeho haruguru, ni metero 75 koto, kuko bifite batubeje amatara maremare y'ibinyabiziga bifite moteri itarenga santimetero kibe 125, amaremare amurika muri 75, mu gihe amagufi twabonye ko amurika muri 15. Good. Mu gihe twongeye kubabwira ikindi kibazo kiri muri iki ngiki, noneho ku bifite moteri ingufu zirenga santimetero kibe 125, amaremare amurika muri metero 100. Kiriya.